reka mvuge kano kano nkatwe abantu babasore biragora kubona umukobwa kuza kugusura muri foyer umunsi wa mbere umunsi wa kabiri umunsi wa gatatu ikigoye ni igiki urabiza abagabo cyangwa se abasore kwihangana sometime biragora aho ni ubupagani muzakubagana kuberako impamvu mu kubagana nuko mwatindanye nawe wa mukunzi wawe none se wowe umwemerera gute kuza muri geto kandi ari umukunzi wa kandi uziko ayo makosa ashobora gukorwa ntago sorry ntago washaka handi muhurira hatari ha handi habagusha mucaha yego ese handi mwohurira n'umufiance wawe ni hehe nubundi ni ha handi mushobora kwicara harusange muzagenda mwicare nka haruguru muri restaurant hano heza mwicare ariko nanone nibibujije ko wa muhungu nubundi yifuza kubanza kumenya uyu mukobwa ni muntu ki ese yamenya gutanga keya bageze mu rugo zagenda gute tugomba kubanza tukinjira muri ibyo bintu kuko ari abakobwa bamwe niba waririya giwacu babaye gabakaza bakagera ino uzusaga uzumukora aho ngondeka ngo reka mashe nese urashaka kwiga ibyo utarageramo gute waretse ukazabyiga wagezeyo kubera iki abunda abanyakenya ushaka kuba umugabo imburagi ikiza nuko turi muri kino gihugu cha Kenya umunyakenya umukobwa w'umunyakenya azaje gusura umuhungu akamara n'ibyumweru bitatu n'ukwezi iwabo bazi ko yagiye kwa boyfriend bira bintu ni sawa bira bintu ngo sinzi mbavu akoko mbamvure mutabikora mwagiye muza kudusura mukagira nti usigaye ukora ikintu ubu ngubu umuhungu asigaje gukora birthday akayikoregwa na girlfriend we ibyo ntabyo ni ibintu byiza kandi bisanzwe rero ntazantegurira isabukuru y'amavuko ngo tureke gutegura ibindi nyuma after party we don't go kubyo muri birthday kugeze mu cyumba Eric none se kari umunsi w'amavuko wawe aho none ni umunsi wo gusamba ni umunsi wo kwinjoyinga ni umunsi wo gusamba ariko ni umunsi wo kwinjoyinga mu bintu mu bintu bi mu kurya kunywa mukifotoza ese bagize ngo kwinjoyinga ni ukunywa gusa no kurya birthday ni kurya ni kunywa mugakata keke mukifotoza mugashuti mukishura na gahoteli keza mukaja kuguruka n'umukunzi wawe uruhutse gute n'umugore utari uwawe urasa umugore wawe kubera iki tuvuga ko fiance ayiryoha ese zaryoha ryari kuri koro gusa cyane amagambo meza muvugana warangiza mugasohokana ibikorwa bwawe wanita kupeya ngo dawo kumwe iyo kugira ngo ibihumbi 10 rero urabizi nawe wasize ubukene n'ibiki n'ibiki bibazo kandi nakantu nakantu zakamwe gusa umuheza ese ndaka ubwo rero ibyo bihumbi 10 itararije arandi wagiteje ubwo rero bari abakobwa bakinyeze bari abakobwa bakinyeze nagaki waruvuze eh oya na ni events nyine mushobora gutera kugira ngo we agire ukwikiriza undi nacho nari n'ibyo na ari kirara kajya ku kura keke iki okay okay sika ahubwo wewe sinzi reka gukeka ukeka nisha Hello guys, welcome to the Beauty TV show. Twongeye kuba ikaze kuri the Beauty bakunzi bacu ba Kristo wacu niko bakunze kuvuga bene Unity tuba hai kaze n'ukuri kuba twongeye kubyuka amahoro namwe mukaba mukira amahoro turashimira Imana so rero nkuko mubona tukugarutse tukomeje kubashimira kuba mukomeza gukora subscribe twagize 5000 birarenga muri komeza mubikora neza pe kuko rero mukomeje kutugaragariza ukundo nawe utarabikora please and please ubikoze ntacyo byaba bitwaye waburi kudusupportinga abashuti bacu mukomeje kutwandikira hirya no hino turabizirikana cyane aho nkuko rero mubibona sindi ngenyine ikindi sindi kumwe na mugenzi wanjye Queen yahuze cyane hari utundi turimo yagiye gukora niyo mpamvu nakoze uyu munsi ngenyine ariko kandi siniyafuje kuba ngenyine ndi kumwe n'umutumirwa umuhungu mwiza utikoraho iboga ari umusore w'umunyamurenge nguye ikabye oya papa umeze neza uri mu mavuta yawe yose sore ndakwakiriye kuri the beauty urakoze cyane nguhaye ikaze uyumve kandi wisanzure hano ni mu rugo dukunda abantu bafite vibes ziri hejuru kandi nazi kubonyemo sore rero ndagira ngo wibwire aba beauty n'abahandi sabo ubu nyine twakiriye umusore tuzaba twaba tuvuga ngo Numuhandisamu beauty tuyikuyeho tuyigize abahandisamu ngo abahungu twese twabaye abahandisamu mwabaye n'aba beauty yego murakoze cyane
cyambere no gushima ikaze muduhaye hano kuri beauty mugize neza Arine turagukurikira cyane buri munsi ibiganiro byawe turabireba icyambere no gushima ikaze mwaduhaye byari byiza cyane kandi byari rikenewe muri iki gihe turimo icyo nshaka kuvuga rero nitwa Eric yego amazina yanjye nitwa Eric cyangwa Eriko ku bantu benshi basanzwe banyita banita mu izina Eriko ariko uyu munsi nifuje ko tuza kuganira uri umukimwe uvuge mu kinyamurenge ubundi turi umunyamurenge ndu umunyamurenge wujuje konsi zose ngahivuge mu kinyamurenge murakoze cyane nitwa Singaye Eric ndu umuhungu w'abahiga nka bumwishwa w'abasegege iwacu ni irya ruguru mu minembwe ahantu yitwa ukabingo aho ni iwacu ababyeyi niho bari nubundi twebwe iwacu ni iriya muri gakondo ni iriya hano turacumbitse turi impunzi nyirizirinda yego kandi murakoze cyane kuduha ikaze hano murakoze cyane amakuru ni meza tumeze neza turashimira imana ubuzima ntabwo urangije hari ukuntu turi mu kwivuga papa ndubatse mfite umwana umwe mfite abagore bangaye iyo CV yawe sinyumvise aho gato aho ngaho ndi umusore utarubaka ego sindubaka ni ukuvuga ngo ndi single andi searching niko basigaye bavugaga abafite iyerekwa boritambutsa oya babanze bareka turacyari ndi umwana muto nyamara nubwo abenshi babona hano ariko munsi nturaga ntabwo uragira gahunda muri njyewe ndumva gisigaye bimwe ntaratengereza hari ibintu utaratunga ariko mbirimo hagati aho sinavuga ngo simbirimo mbirimo kandi hari umuntu tubirimo niyo ndabikunda icyo nicyo nashaka kumva nibikunda mu minsi mike turabereka ibirori ibyo ni byo byiza ariyo kuvuga ngo uri umwana turi umwana kudashaka pa ndakuze wujuje kondisiyo zo kuba umugabo murakoze kandi wobera kubukwe kikoti ryo sinobombora ngo bikunde tukabombore mbomboye byogenda gute aho ahubwo wagiye kunyinjiza muri topic yanjye nayo ifite topic nashaka ko tuganira ku kintu kivuga ngo hano hanze hari ibintu byadutse byo kuvuga ngo ugasanga nkamwe basore mutarashaka ko murashaka abageni hirya no kukavuga ngo wa mukoga mubonye mutangiye kuvugana abahungu bakifuza ngo naze tubanze tujye mwigerageza tubane mbanze mwigeho na wanyigeho ndebe ngerageze ndebe ko zoshoboka nisanga adashobotse mureke ibyo gushakira bireze ni naho havamo rimwe na rimwe kumva ngo umuntu yabomboye kuko yamaze kugenda redi aricayeyo none akavuga ati byahwaniyemo babwire ko utagisubiyemo utagisubiyeyo noneho tujye tubigira ofisho njye nkibaza iyi mico noneho yadutse mu kinyamurenge ni bwoko ki iyo kuvuga ngo abakobwa babanze bagende mbese muramenya niki n'uwo mukobwa sinari nzi ngo gufiyansanya ni ukuza mugenda mugahura niba mugura muri supermarket mukanywa soda mukaganira akakwibwira nawe ukamwibwira hari ukumenyana kurenza uko njyewe apare yanjye niko nabyumvaga rero ungiriwe amahirwe ko ni umuntu w'umusore nkawe utarubaka noneho twabiganiragaho n'abagabo n'abagore ukumva nyine ntabwo tubifatiye umurongo ariko iyo noneho hari umusore wowe ubirimo niwe wabiturusha katubwiye ati se ibi bintu ni byiza yaba yazaga ahubwo tukabaza tukiyumva cyangwa ukavuga ngo ya ntabwo bikwiriye tuzohurira mu gisharagati wowe urabyumva ute icyo kintu wazanye topic igoye cyangwa se content y'uyu munsi ndumva igoye ariko turagerageza mu buryo tuza kumvikana ni ikiganiro ni inama dutanga ni ibitekerezo turungurana no muri comment ndagira ngo bazoza kubyandikamo nagira ngo ngusubize kuri icyo kintu wari uvuze ubu ngubu urukundo ukuntu rusigaye rumeze fiyansayi ihari muri kino gihe ni nk'aho turi mu gukora fiyansayi isa nk'aho novuga ngo itabayeho kuva kera ubu ngubu niho byabayeho ubu usigaye uje kubana n'umugore cyangwa se gushakana n'uriya mukobwa mufite kubana kera mwarabonanye already sibyo niyenda yaragusuye iwawe sibyo kandi biragora reka mvuge kano kantu nkatwe bantu b'abasore biragora kubona umukobwa kuza kugusura muri foye umunsi wa mbere umunsi wa kabiri umunsi wa gatatu ikigoye ni iki urabizi abagabo cyangwa se abasore kwihangana sometime biragora aho ni ubupagani muzakubagana kubera ko impamvu mukubagana ni uko mwatindanye nawe wa mukunzi wawe none se wowe umwemerera gute kuza muri geto kandi ari umukunzi wawe kandi uzi ko ayo makosa ashobora gukorwa ntabwo washaka ahandi muhurira hatari hahandi habagusha mu cyaha
Yego ese handi mwahurira n'umufiance wawe ni hehe? Nubundi ni hahandi mushobora kwicara harusange muzagenda mwicare nka haruguru muri restaurant ahantu heza mwicare ariko nanone nibibujije ko wa muhungu nubundi yifuza kubanza kumenya uyu mukobwa ni muntu ki ese yamenya gutanga keya ageze mu rugo zagenda gute tugomba kubanza tukinjira muri ibyo bintu kuko ari abakobwa bamwe niba waririyaga iwacu babayega bakaza bakagera ino uzusaga uzumukora ngo ndeka ngo reka mashi nese urashaka kwiga ibyo utarageramo gute waretse ukazabyiga wagezeyo kubera iki abundi abanyakenya ushaka kuba umugabo imburagihe ikiza nuko turi muri kino gihugu cha Kenya umunyakenya umukobwa w'umunyakenya azaja gusura umuhungu akamara n'ibyumweru bitatu n'ukwezi iwabo bazi ko yagiye kwa boyfriend bira bintu ni sawa bira n'ago sinzi mbavu akoko bamvure mutabikora mwagiye muza kudusura mukagira nti tuga testing ibintu bikagenda none reka kuvaza ufasha umukobwa niyenda avuye iraruguru ntazi no kwiyitaho kwanza ngo akwereke ko ari umukobwa ushobora kuguha keya kandi abagabo gadukunda babako tubona ukomeza ari uko ari abantu benshi bakubona gutya bakumva ko bakeneye ariko ntacyo ubona abanyantege ntabapaganiri reka kubwire umugore uzashaka nugira amahirwe none se nibuzanye uwo nguwo ukaza ugatestinga wa mugani wawe ugasanga ntakigenda uramwirukana ntago umwirukana ariko uzagenda uje bazabyita guhonja uzajya guhonja handi wumva ko bimeze nubaye guhonja hera muri izo zo guhonja mugani wawe tuzoshaka ngere ko mbonye kubera ko nuzerera gutye kuko guhonjaga nyine no guhonja uzohonja igihugu cyose ukimare ariko yo washatse umugore umwe cyangwa umugabo umwe ukamenya ngo nuyu nta handi wigize uce gutya mu nzira zitari nziza uzugira urugo rwiza ruri fix gutya naho nugira gutya iyo honja honja no mu rugo rwawe uzagumva ese wowe ntabwo wemera ko icyo kintu kigomba kubanza kubaho muri fiancée ntibishoboka bibaye byiza kandi nako ahubwo pana kubibaye byiza bibe nk'itegeko uducakana n'umuntu mutarigeze muhurira handi hatu hari mu bwihisho ari ntabwo twumvikana kuri icyo kintu kandi bavu tatumvikanaho nuko je nkiri umusore zega sinashatse ngo ndumatse ngo ndabize cyo kiza cyanshimishije ubu nyine kuba ufiyansa uri amufiyansa wawe cyangwa undi muntu wari wahonja uri iwe ndamwizeye kubera ko impamvu mwizeye ari ukuntu uzamurebesha gusa n'ijisho na wimbesha yari umuntu muzabana buriya ntago uhita utekereza kugira ngo umumenye ahubwo uzubanza hari abandi bo guhonja hano mu muhana ariko nkuriya ndimo uriya urabanza ukamwihorera impamvu umwihorera ari nubonja mu muhana akabimenya urumva azaba babaye umugore wawe ntago yabimenya nawe ntutegereza gukora ikintu kugira ngo akimenye ugomba gukora ikintu nawe kwa ukiniye amazi mugani w'abanyakenya kugira inama nturaba umugabo cyangwa nturagira urugo niba utekereza gutyo kuja honja ukavuga ngo reka honja ariko umugore wanje nyine uwo fixinga n'uyu nguyu no mu rugo bizaguma bikugendeye gutyo uzaba umufite mu rugo ati nubwo mufite araha nyine niwe mugore w'isezerano niwe mama w'abana banje ariko tibizombuza kuja no kuri gutyo bizoguma bizakwafectinga no mu rugo rwawe none se reka nkubaze tukiraho ari nta bagabo baze bace bagore inyuma baraha ngaha mu muhana none se ko ndakubaza ni byiza ni bibi ariko barano wasanga baranyize muri zonzira zawe havuga zo zazi ndiba baza ko benda bahonja honja abo ngaho ugereranyije bikababera bikababera nk'ikiyobyabwenge atagenda akumva agifite ikibazo ariko rero babagabo bahamye bavuze ati n'uyu mpagaze hano nzagumana n'uyu niwe wanjye niba usanga ingo zaba kenshi zikomeye okay muri make urashaka kuvuga ko tugomba kubana n'abakobwa tutabanje kuja muri ari amanyanga yawe reka tuyite amanyanga kuko impamvu wabyanze kandi wabigwanyije reka tubyite amanyanga ariko njye mbona ko byoba byiza mu gihe ugiye kubanza ugatestinga uriya muntu ukamenya ko nejo bundi azaguha ibintu bihiye maye wanje urabona zaguha ibintu bihiye kubera ko nubimaze ngo ni iki ibidahiye ni ibiki ibihiye ni ibiki ahubwo ugiye kuvuga abagore bose si bamwe ntabwo abagore bose ari bamwe none se abagore muri bamwe none se abagore mwese muri bamwe jewe niko ntekereza umugore niba mzara umugore w'uyu akabyara dutandukaniye mu buryohe Shangazi! Ako, kwenye!
Nufata umugore wako afite itandukanye n'undi mugore mu buryo bundi bwibanga uzaba wishura urugo rwawe nge niko ntekereza ahubwo mba numva imind zawe ugomba kuzisettinga ko umugore wawe nta wundi muntu uri hejuru yiwe njyewe apparent cyangwa umugabo wanjye nkavuga ngo nta wundi mu nkabigaburira ibitekerezo byanjye ubwo ari uko bimeze rero ari rero reka twige noneho ikintu kivuga ngo abakobwa bacu niki bakora kugira ngo bakonve nk'abahungu ko ruriya rugo baba bategura kubana cyangwa usura mugabo baba bategura kubana nawe cyangwa usura muhungu bakundana ko nibagere iriya mu rugo urugo ruzaba rumeze neza cyambere dukeneye keye mu gitanda nayirakenewe dukeneye keye mu nzu ahangaha muri saro ibintu biri yakurya ategure neza wishime so sinzi ukuntu ushobora kuvuga ngo ikintu cyo kubanza ukamenya ukuntu uriya muntu ameze ngo si cyiza none nshaka gutegura keye mu gitanda mutarakigeramo biraga muzobimenya mwagezeyo ese niko bigenda yes niko bigenda wego ndabizega wega ufitemo ka experience aho nkanje aho ndacari wewe ubugiro cyari umusore uriya mukobwa na baracari umukobwa biriya ntibibareba ko ntimubizi ikintu kizaba muzabyigishwa nimuja kubigeramo abamukobwa je ntabyo azi nuriya muhunga gahura ntabyo azi n'induzerekire biriya biza ni automatique bizabyikora bizabyikora niko nge nabyita bira no automatic ntiwovuga ngo nibuje mu ishuri ngo nibutarabibarotse ngo ntago bizokunda hoya ziko bikunda bigomba gushoboka byanze byakunze ikindi birigishwa abashumba bacu barabitwigisha iyo giye gukora ubukwe pastor nge yaranyigishije arakubwira ngo bigenda gutya na gutya uzuvuga gutya na gutya ubikore gutya na gutya umugabo nagire gutya nawe ugire gutya ahubwo ndabazaga bazahubaho ese barabapare baba pare w'umugeni n'umugabo nyine kuri aba bakoze ubukwe ese barabashinzwe iki muri makeye ubundi barabashinzwe iyo mugezi barabarekera mbere twari tuzi ngo nibabazaberekera abageni oya ngiye icyo nari nzi bashinzwe bari bashinzwe kubagira inama no kubigisha mu bijyanye n'ibyo wari uvuze kuko baba bafite ibyo mu ngo cyangwa mu buriri kuko baba bafite experience baba bamenyereye urugo akakubwira ngo mu rugo haba izi challenge iyo bigenze gutya wowe ugomba kubigenza gutya ikindi uhamarere akabwira uwo mugeni wiwe umugabo akunda ibi abenshi kuko abagabo bose ntago ari bamwe muri rusange ikintu abagabo bahuriyemo ni iki nawe rero nugikora umugabo wazagubwa neza na pare akabibwira umuhungu niko kazi ka pare na marene ikindi mbere nuko ibyahindutse abapare n'abamarene babaye b'amafoto bari abantu bagira izo ngo inama tuvuge turakoroganye turi umugore n'umugabo abantu ba mbere twakagombye kwirukiraho mbere yo kuja mu miryango n'ibiki ni pare na marene baba ari ababyeyi bacu bagomba kutuba hafi ariko ubu nyine ni bose gaya baba babi ibintu nyine byaracanganyikishije so rero icyo nkumva nta kibazo wowe muhungu ugomba kukigiramo nkumva ikintu ugomba gushyira imbere kunda umukobwa ugiye gushaka ibindi biragize imana kuko wowe ubwawe ugiye ngo ubyitunganyirize nta kimwe ushobora noneho tukiri aho harine dusubiye nka nyuma ho bukeya buriya abakobwa bacu cyangwa se abakobwa b'abanyamurenge mu muco wacu kera byari bigoye ko umukobwa muja kubana mwari kera baguhezaga umukobwa bakamukubomborera ukaje kubombora n'umukobwa utanazi bakamuha kujyana gusohoka kubomborera ariko ubu dusigaye tubanza tugakora ikintu cyitwa fiancaye ugakundana n'umukobwa nta kuntu uzakundana n'umukobwa ikintu kirenze umwaka mubana mu muhana hano muri karitsiye muhura umunsi ku munsi mutararyamana icyo kintu njye ko ndumva abo gikora ni bake n'abapagani urakijijwe cyane niba ukijijwe rero ahantu hose niba ukijijwe kuko icyo kintu njyese ngikora ko turatanga amasomo kuri bari abantu uri umusore ndi gutanga urugero ngiye kuri wowe wawe niba wumva ko uzasambanya fiyansaye wa mufiyanse wawe mufiyansaye muri gukora uri umusambanyi none se kubera ko uriya wundi aje gusambana iriya hirya ubuhe none nk'abari abagabo bashaje gukora hanze ibindi byo bakora abaye bagabo none se bari abagabo ntibakora icyaha nawe uzogikora ngo kuko runaka yagikoze niba nucumura ni incumura ngende
ndi umunyabyaha uzovuga ngo reka naje ncumure kuko ari ni nawe yacumuye ntabwo icyaha kigende gukora wowe rero ugomba kugira amahame yawe amplice ya gikristo ukavuga ngo nje kumukunga umukristo kijijwe ngomba gukora fiancé y'umwaka umwe imyaka ibiri ntarakubagana ubu birago yari cyari giye cyane ico cyari giye cyane ico cyari giye cyane muri iki gihe ngeretse ukamukundana n'umukobwa mu mezi atatu save the date ibintu byose mukabikora kandi ubwo babakobwa b'iki gihe bo basigaye bakunda babahungu bafite gahunda nibakeneye abahungu batinda mu bintu umuhungu usigaye utangira nimero gucya wandikira umukobwa agakubaza ufite ihe gahunda wewe agakenera ngo amenye wewe uje ushaka iki ese uri umuntu ushaka bya bindi byo ku ruhande uri umuntu uje ufite gahunda yo kumushaka ukeneye kubana nawe koko yego ubwo ngubwo rero niyo mpamvu nkubwira ngo no kubombora rebe nk'umuntu uzubombora umukobwa ataza ese nkuriya muntu atazi ese ngiye byo menyana ryawe nijo nayobewe kuba twaricaranye n'umuhungu tukaganira nkamubwira ngo ndi umukobwa w'abadahurwa nitwa Aline papa n'uyu dutuye hanaha papa wanje akagenda akabaza iwabo umuhungu akamenya so akamenya nyoko akamenya imico yanjye akavuga ngo ni umuryango mwiza no ushaka ikindi ukeneye kumenya ni iki keri none se kuramuje ndagendera kuri famiye yawe ari ngo kubera kuri umudahugo kubera kuri wowe ukeneye kumenya n'imiterere y'umubiri wanjye mbere ukeneye kumenya wowe kwanza wowe tugiye kubana njyewe wamaze kumenya nakwibwira n'izina gusa n'umurara wawe nuko usa n'ibiki nibyo nkora n'imyitwarire yanjye okay umutima ni uzugora kumenya umuntu ntabwo ushobora kumenya umutima w'umuntu ariko nanone ushobora kumenya karakteri ziranga umuntu iyo umaze kumenya karakteri ziranga umuntu icyo gihe uzumenya n'ukuntu umufatira muri za ntege nkeya ziwe kamufatira muri ya gahunda y'ibintu ku ruhande wowe icyo nashatse kumenya umuntu kwawe nuko umenya nk'umugore kandi ataraba umugore wowe urashaka kubanza kumenya ibimugize byose izumba z'umubiri we byose reka noneho nkwemerere reka noneho tureke gukora ibyo bintu tutarabana nawe ese nimugeza mu rugo ejo ngasanga ibintu bijyanye n'ibyo ngibyo ntabyo azi bikantera gutekereza kuri wamwigishije se wari bubizi nase nanze nzaba ndi gucyo kandi wowe ga wowe tuzo uri gucyo witwa Kamanzi uzaba witwa Kamanzi cyo gi wowe turi wowe kawe Eric tuzo uri gucyo nje wakumvise ahubwo n'ubuntu uri gucyo kubera iki umva ko ntari gucyo numvise ibitekerezo byawe nyine numva ufite ikintu imyumvire yawe igoye none aprice muri iki kinyamurenge okay noneho wavuze neza si imyumvire igoye ahubwo n'ubuzima twisanzemo cyangwa se niko niyo activity iri mu bantu urubyiruko ubunyine ubunyine umukobwa asigaje kugeza imyaka 18 afite boyfriend afite umuhungu bakundana kandi uwo muhungu amumenyera buri kimwe cyose sibyo hari nk'abakobwa buriya kugira ngo aje muri salon abanza guhamagara boyfriend we wanyohereje nko ku 1,000,000 ngo ngiye gukoresha inzara twebwe nk'abahungu turakwihorera yego ndacyohereza sibyo kureye mu pesa nkabigushiriraho ariko nanone ntuzabikore ejo ubikore n'ejo bundi nyabwa buriya bundi utaraje kucishura uzakishura impamvu uzakishura ni iki nta kuntu ushobora gufasha umuntu serivisi uwo ngubu muri isi ni magirirane fasha ngufashe niyo mpamvu nkubwira ngo biragoye ko ushobora gukorera uwo mukobwa izo byose kuramusapotinga kuramukorera umutsatsi kuramwitaho ejo n'ejo bundi bizogutera kugusaba gutekereza kumusaba biriya bintu uramutse ubimukoreye gutyo uhabikora nk'ikiguzi ntabwo ari ikiguzi ariko nawe iwe yakwiturike niki yakwitura ko yavuze yes ko agomba kubera umugore iyo ni inyiturano yiwe avuga ati yes ibinkorere nk'umufiance wanjye kandi si no gusaba ntekereza ko ahubwo ugomba no kubyibwiriza atarabikubwira niba ubifitiye ubushobozi kwambwira ati sheri nabonye umusatsi wawe utameze neza kandi ngiye mfite abo ubushobozi nta kuntu wajya muri salo ariko udategereje ngo uzuza kukwishura ibizo bindi utekereje ibyo ngibyo nabivuze nko mu mwabo kugira ngo nerekane ko hari igihe ushobora kubikorera umukobwa kuriya umukobwa nawe akumva ko yokwitaho akaguha keya uwo mukobwa nawe ari ikirari uwo mukobwa barahari uwo mukobwa cyangwa uwo sohokana n'umukobwa mukaje kurya inyama irya mbere za komaroke za bisenta irya mbere irya kabiri irya gatatu utaramubwira ikintu kijyanye na biriya bintu ariko uri umunyantege ntabwo ndi umunyantege abantu badukurikiye babyumve ko ndavuga ibiriho
ibi bintu ni ibintu biriho mu buzima gusa ntibivu ndu umusore ndabizi none soragize ngo urashaka ngo tugende tubitangaza eri byakubaye ishozi inga niba atari ibanga ntago birambo nyine tuvuga ubuzima bw'abandi tubona byinshi tuzanje ntago jewe birambo okay no no bas reka mbyemere gutya ariko si mbyemeye nge sindi kuri yo side pe hanyuma nkubaze umukobwa wewe wumva ushora kukubera umugore uburu umuhungu n'abakobwa barashoti hari n'abakobwa bakwiteretera kuko barahari wowe muri character zawe umukobwa wumva wakunda n'umukobwa umeze gutya ndakugarura gato yaho ngaho ntabwo umukobwa yakwiteretera umuhungu yo nibo beze nana kwiteretera uzatinya umukobwa kubera ko impamvu ushobora gutinya umukobwa hari impamvu yakwiteretera eh ashobora kuba akeneye bira bintu yakubonye wowe ufite ushobora kuba ufite ayo mafaranga akakundira amafaranga ufite akabasha kukwiteretera rero nje mbona bira rukundo ngo gusa nka umukobwa kwiteretera ntabwo ari byiza ahubwo twebwe abahungu nizo twakagombye gufata iya mbere kugira ngo duterete umukobwa tumukonvenke yewe niko akunda azavuga ngo agasore katirariye ntikarongora inkumi tugomba kwirarira tukihagararaho nk'abasore ntabwo umukobwa yaza ngo yamatangira kubwire ngo shiri ngo ngiye ngufite ngo gahunda ngo mu kwa 12 ngo December ngo dukore ubukwe wewe ufite target za wihaye cyangwa se plan za wihaye nuri ya mwakuza mu kwa mbere cyangwa mu kwa kabiri cyangwa mu kwa gatatu ariko noneho warundi mukobwa uzamuza iwe afite gahunda agashaka kugushiramo gahunda yiwe kandi wowe ufite gahunda zawe abo nabo reka tubanze tubashire ku ruhande akaza undi mukobwa rero wabajije uriya ndetse umukobwa twifuza no umukobwa umeze gute dukene navuze kuri pare yawe ya kuri pare yanjye cyambere nifuza umukobwa uzimana usenga kubera ko uriya mukobwa ntazakugora impamvu atazakugora icyambere nibizamugora ziyambaza imana kubera ko kumwanye kukunza usenga kandi uzimana noneho numusaba kubanza kumumenya kumumenya gute kwakundi wambwiye ukuhe kwakundi wambwiye ati numusohoka na kabiri gatatu hari bizu uzomusaba oh impamvu biriya byose biza kuza biriya ariko cyane ku muntu mubana umuntu uteganya kubana nawe biza bigora kumusaba biriya bintu kandi reka nisubire kuri ako kantu impamvu bigora nuko uravuga ngo nanone nuwanje reka mwibikire umunsi n'umunsi azaza tuzaba turi kumwe ariko gano no hari abandi bandi baha mu muhana nabo bo guhushutsa gusa nyine baba bari nka kuri stage abo nabo barahari ariko dukeneye uyu munsi abakobwa basa nkaho bitonze ukuntu bari serious mu byo barimo urukundo baba bari seriye n'uwo muhungu ye wagomba kuba ari seriye kuko kwanza umuhungu agomba kuba ari seriye mbere y'uko umukobwa aba seriye niba umuhungu atari seriye umukobwa azaba atari seriye muri ibyo bintu kubera ko wewe ntabwo abaye seriye mu byo wamubwira ya mu byo urimo muri make ya ndumva ruko bigomba kuba ngiye navuze type yawe noneho tureke nubwo busere n'ubukristu ibyo byo nta muntu utabyifuze gushaka umuntu uri seriye umuntu ukijijwe umuntu wese ugiye gushaka arabyifuza asa type ushaka kuvuga ni umukobwa ukwasa cyangwa uko ateye cyangwa uko gute agomba gusate ikintu cya mbere umukobwa w'inzobe ebana niwe wa mbere priority ya mbere kuko nje urabona inzobe si cyane rero ugomba kumixinga ngo abana batazazara ababuraka nkatwe tugomba gushaka abakobwa cya mbere b'inzobe nkatwe bantu basanga aho birabura umukobwa nifuza nkuko warubajije nifuza umukobwa cyambere umukobwa mwiza ku isura bibaye byiza ku mutima akaba ari umuntu mwiza nkuko nabivuze akaba akunda imana akaba ari umwana uririmba muri korali cyangwa muri minisiteri atari umwana ubarizwa ahangaha muri tuno tundi ngo twa kinyozi sinzi utundi duhoteli barimo gukoramo bariya abakobwa muraketse kubera ko impamvu uvuga ngo muraketse umukobwa ukora muri kinyozi akaza ajya gukora masaje iri indani mu cumba uriya mukobwa araketse niyo mpamvu tutarashaka n'ubu ese kubera ko uriya mukobwa yinjirana n'umugabo w'umubose ufite ifaranga turizera ikiri inyuma ko nta kindo gishobora kubayo cyangwa nta byobayo kandi abana bacu benshi bamaze kujya hariya muri biriya bintu wabyumvise utangiye kungarurira ka kantu rero nawe kubwiye ngo ko gutestinga before yuko mubana n'uriya muntu wakanze none se uratestinga iki kugira ngo umenye ko ari hayo cyangwa atari none se aba bakobwa bo muri kinyozi kuki umugereranyije na wa mufiyanse wawe kuki iyo bo muri kinyozi batagira izo tabia mbaya cyangwa se uzabwirwa n'iki ko yakubaganye nuna mutestinga okay none se wowe umukobwa w'isugi ni umukobwa utari isugi aho nyine none tuvuge niba aragize ibyago wenda agafatwa nko ku ngufu kandi ko bibaho akiri n'umwana n'urugero akiri umwana wenda aregwa na nyirarume cyangwa undi muntu umusore w'intege nkeya nkawe
Ari umukubaganye cyangwa atakubaganye cyane kuri icyo kintu ntabwo nshobora kukwishura kuko sindakora test y'ibyo bintu ngo menye bigenda gucya n'ikindi kandi nta experience mbifitemo ahubwo gusa icyo novuga ntabwo ushobora kumenya ngo yarabikoze cyane ntabwo cyangwa ntiyabikoze cyane ariko rano uzamenya ko yabikoze yego cyo ntabwo cyakwihisha turemezanya nawe mu gihe rero amaze kumenya ko hari waciye hariya tuzomwita highway tuzamwita kubera ko impamvu nawe mbivuga keraga hari ukuntu hari ukuntu byabigaragaraga kera nk'aho hari undi muntu wahaciye reka tubyite inzira highway nta mukobwa wa highway uba nta nzira highway ku mukobwa atiba iba he iba ku mugore kubera ko yabyaye abana benshi baba bara hafunguye inzira ariko nza tubite ari abagore ko ari aba highway ubwo bose abaye ama highway bose abagore ni ama highway oya ntabwo twakuka icyo kintu ntabwo twakuka ntabwo tubita highway ahubwo nje ndumva ko reka tubivuge neza noneho mu nyito nziza mu kinyabufura cyiza n'abadukurikiye kugira ngo ntibaducishe mu ijisho ni ukuvuga ngo bari abantu turabita ko barabikoze yego yabonanye n'umugabo afitemo ka experience so uwo muntu ntabwo uzomufata nk'umwana nta nubwo uzoshaka kumwereka nk'aho ugiye kumwigisha already yarigishijwe hari uwaje akabimwigisha hari uwaje akabimutoza nenda ntiyari abizi nk'uko wavuze ngo hari n'igihe usanga umwana mutoya hari uwamurepinze amufashe nko ku ngufu akiri umwana icyo kikaba n'ikibazo uhura nacyo nenda muri cya gihe wamushatse bitaratewe n'uburara bitaratewe n'iki ariko nanone hari akantu kamwe dushobora kuba tutari kumvikanaho ako kantu karavuga ngo umukobwa wabikoze wese njyewe numva twamwita n'ubundi nawe highway none impamvu tumwita highway nawe keraga ni inzira ariko irimo speed governor aha ako kantu nibura ukavuga ngumva ni ukuvuga ngo ni speed governor hari ukuntu hari umuvuduko udashobora kurenza niko ushatse kuvuga oya pe njyewe nemera ko hari abakobwa bahuye n'amaksida menshi kandi mu by'ukuri batari ibirara ariko bagiye nyine bahura n'ibyo byago reka byite ibyago kandi yashakwa ugasanga ni umugore mwiza utuje utarakubaganye mu by'ukuri ntabwo nabigwanyije kandi mutubabarire abantu bakomeje kudukurikira mutubabarire cyane ko turaganira haba harimo inama haba harimo no kungurana ibitekerezo no muri comment muza mubishyiramo noneho icyo nje nari ngiye kuvuga ni iki ikintu twakora ubu nyine ni twebwe abahungu reka tugende tubeseriye rero ku bakobwa n'abakobwa babeseriye kuri twe ntitubaseriye twese abana bakobwa mwirinde aba bahungu bashaka kubatestinga mbere y'igihe mutarabana impamvu tubatestinga hari abakobwa bamwe bagomba gutestingwa kubera ko hari umukobwa uzi ubona ukamubona ko nta busugi yaba akicibitseho none se uramushaka hiki niba umubonyemo icyo kintu kandi ukaba ukimuketse mbere wamuritse ugashaka abazima ko bahari ese uzamenye muzima gute n'utari umuzima niko naje nakubajije uwo wita muzima ushobora gusanga atari we muzima umuntu asa naho ari rero reka umuntu tumusanga muri serivisi runaka n'umusanga muri kinyoza ari gukora masaje aha reba nk'uri abari abakobwa bakora masaje ese uriya mukobwa ugiriya mu cyumba agakora masaje furu n'uriya mugabo niyenda ni umugabo wifitiye ifaranga ashobora kugukangisha utwo dufaranga akubwira ngo mimi ngo nitakupeya ngo dawukumbe iyo akubwira ngo ibihumbi icumi rero urabizi nawe wasize ubukene n'ibiki bibazo kandi ni akantu uza kamwe gusa umuheza ese ubwo rero ibyo bihumbi icumi itarari ijana ndi wagiteje ubwo rero bari abakobwa bakiriye bari abakobwa ba kinyozi ntagaki wari uvuze eee nta ni ivensi nyine mushobora gutera kugira ngo we agire uwo kwikiriza undi ntacyo nari n'ibyo na arikirara akajya ngo urakeka iki uketse iki ahubwo wewe reka gukeka neza noneho waba uravuze ngo muri make ibyiyumviro byawe
abakobwa nibabanze batestingana n'abagiye gushakana nibabanze binjoyinge n'umutipe muri fiancé hari umugabo pastor mwavuze ngo nta kindi kintu kiza kiryo wanka fiancé rero ni mutajyosha muri fiancé sinzi ko muzobyosha mu kecuru bwanje ese kubereka abakobwa b'abanyakenya nje ndavuga kino kintu nari nacyo gusoza reka kwigira imico nge simbashaka no kubyumva eri kuko abanyakenya bo nta mico bagira twobatoragura abanyarwanda byo nako babigira tugisigaranya ko kandi ko gutinya abahungu kuja gusura mu mageto n'ibiki n'ibiki ni umuco gawacu twega ni umuco hagi byo bintu byigeze bibaho kandi witoragura imico iyi y'ubucafu bw'abanyakenya ngo rirunguzana ngo natwe twikurikire bese ushatse gupinga biriya bintu byo kuvuga ngo girlfriend wawe yagusuye wawe ndabipinze ndanabihonyeje cyane oya ndabihonyeje cyane gute girlfriend sa security type de personne nuko uvuga ngo impamvu uriya muntu ukunda mu boyfriend wawe kubera kukunda boyfriend kuba ngukunda kandi waruze kindi unyinzi uko nakora icaha nawe ngo kuko ngukunda uziko usigaye ukora ikintu ubu ngubu umuhungu asigaje gukora birthday akayikoregwa na girlfriend we ibyo ntabyo ni ibintu byiza kandi bisanzwe rero ntazantegurira isabukuru y'amavuko ngo tureke gutegura ibindi nyuma astafari we kongo kubi ubu muri birthday ugeze mu cyumba Eric none se kari umunsi w'amavuko wawe aho none ni umunsi wo gusamba ni umunsi wo kwinjoyinga none ntabwo ari umunsi wo gusamba ariko ni umunsi wo kwinjoyinga mu bintu aho mu bintu bi mu kurya kunywa mu kifotoza ese wagize ngo kwinjoyinga ni ukunywa gusa no kurya birthday ni ukurya ni ukunywa mugakata keke mukifotoza mugashuti mukishura na gahoteli keza mukaja kuguruka n'umukunzi wawe uruhutse gute n'umugore utari uwawe urasa umugore wawe kubera iki tuvuga ko fiancé yiryoha isi zaryoha ryari kuri koro gusa cyane amagambo meza muvugana warangiza mugasohokana reka dusohoke abafiyanse ba Eric mwipange sawa sawa kubera ko mugunde cyane ahubwo murusheho kunkunda nanjye ndabakunda so ibintu birandenze keka kakwiniyaza kuba hano kareba uko ajugubira hari imbere ya Eric so Eric ndagushimiye cyane murakoze cyane twaganiriye neza hari abantu bumva ibintu bitandukanye uko mbyumva si kubyumva si ko nunda byumva hari abo mubyumva kimwe kandi abenshi hari abo ushaka kubyumva kimwe ubuzima tubayemo noneho batatinyuka no kubivuga nibatinyuke kandi twebwe hari umunyamakuru umwe wacu ejo wavuze ngo ubu niho showbiz ya kinyamurenga igitangira mu gihe rero ari igitangira dutinyuke itangazamakuru jewe ndaje ubaye wa mbere mu muteze imbere kuri Eriko uyu muntu Eriko TV show afite channel ikiri nshaje please murumva vibes afite Eriko one none se utinyutse gukora ikiganiro kimeze gutya murumva iwiwe bizaba bimeze bitwike umuriro ibintu byanjye byose bizaba ari bishaje rero mu muteze imbere ukore subscribe Papa Joshua tunamaliza turabashimiye cyane ko mwabanye natwe mukomeze mukore subscribe no kuri The Beauty ahantu hose dutezanye imbere yari urakoze nanjye akantu kamwe navuga turabasaba bafana bacu cyangwa se bafana ba beauty mugende mwite ku bintu bijanye n'iki no gutezanya imbere kuri social media YouTube kora gusa subscribe comment usharing niturangize tukugezeho ibiganiro byacu nk'uko byifuza tuzaza tubategurira ibiganiro byiza amashow ibiki ufite n'igitaramo ukeneye ghost ukeneye abantu baza bakaba MC wawe turahari twaje tugiye mu bintu neza turaje tubacangamure muri za Eriko TV show ibintu byose bigiye kuba byiza muri iki mike murakoze cyane Imana yaho umugisha komeze mudukurikirane kuri The Beauty abatarakora subscribe muyikore kuri Eriko ho nono aba beauty mwese umuntu wese uzi ko ari umubyutsi ni ukuri mumbabariye munyumve munyarukire kuri Eriko mu musapotinge byibura ba subscribe yawe imwe iramugirira akamaro gakomeye please and please mubikore kugira ngo bigende neza murakoze Imana ibahe umugisha yego.